Ubu se ndi umuntu ukwiye kuza kuvuga ngo urwego rwaribeshye? Ndi Simbizi. umuntu ukwiye kuza kuvuga se ngo urwego ngo rwayize gutya, cyangwa inbox nabwiwe aya magambo? No. Hari ibyo Byaba mwaganiriye. bimeze nko gushyirishamo urwego, yego. Yego. Ariko hari ibyo naganiye n'urwego, kandi narwo rurabizi ko Nyuma ya rwakoze hariya. amakosa. Rurabizi ko rwakoze amakosa ku buzima bwanjye no ku izina ryanjye. Hari ibyo twaganiye. Ibyo twaganiye ntabwo ndi buze ngo mbishyire hano ngo kubera ko ngo hari abantu barimo kumbona ngo nk'umuntu wahunze, hari abantu barimo gutekereza ko ngo nahunze igihugu. Urabyumva? Yego. Statement narayikoze. Yego. Statement ndayisiba, nyikuraho, mvuga n'impamvu nayishyizeho. Uyu munsi rero we wafata ko nahunze, ubigumane. Wowe ukuri kwawe ni ukuhe? Njye ntabwo nahunze igihugu. Waratembereye. Ntabwo nanatembereye njyewe. Wimuye ibirindiro. Njye ndi umutraveler, njyewe ndi soldier, njye ndi umusirikare. Ntabwo umusirikare aba Nta musirikare w'umusivili ubaho, Yago. Banza wumve. Banza wumve. Emi, niba wowe wumva uri umusivili, unyubahire kuba njye ndimo kubwira ko ndi umusirikare, kuko ntabwo uzi icyo ndi umusirikare muri cyo. Muri Yesu. No, ntabwo uzi icyo ndi umusirikare, ndi uwo ndiwe ntabwo umuzi, sibyo? Okay. Niwumva mvuze ko ndi Wasanga umaze iminsi muri information. Niwumva mvuze ko ndi umusirikare, ahubwo gira amatsiko yo kumbaza ngo uri umusirikare umeze gute. Naho naganaga. Urumva? Naho ubundi njye ninkubwira ngo ndi umusirikare, ukuvuga ngo nta musirikare w'umusivili ubaho. Wowe gumana ubusivili bwawe, kandi mba mbona uri igisivili, Emi. Njyewe rero ndeka ngo Njye ndi umusivili, unabyemera, ariko mbese njye ndi umusirikare. Rero urimo uraganira n'umusirikare, wikumva rero. Wuwuhe mutwe se? Ndi umusirikare mu maraso. Ndi umusirikare muri njye. Niba uzi icyo abasirikare bakora, ndi umusirikare wa Yesu, ndi umusirikare ku rugamba rw'ubuzima, ndi umusirikare ku rugamba rwo gushaka amahoro, ndi umusirikare ku rugamba rwo kurwanya inzara mu isi, kurwanya agahinda gakabije mu isi, ndi umusirikare wo kwigisha ko Umwami Yesu ari hafi kugaruka, ndi umusirikare wo kubwira ko Umwami Yesu ukwiye kumumenya, ukamwemera, ndi umusirikare wo guhamya ubutumwa bwiza bw'Imana, ndi umusirikare wo kuza kubwira ijambo ryiza, ndi umusirikare wo kuza kubwira ngo humura. Ntabwo ndi umusirikare wo kuza kugutera ubwoba cyangwa kukurasa, no. Rero njyewe ndi umusirikare. Urimo uraganira n'umusirikare, wishaka kumva ko urimo kuganira Habaho n'abasirikare b'umubiri, Yago.